Rwanda rwacu turaruzi ni ruto ariko ni nabo barugize ruto bamwe kuko bagiye baruca mibice bitandukanye ariko narababwiye ngo u Rwanda kubera ko ari ruto ntabwo tuzategereza udutera dusanga hano uko bivuze ngo ubwo tugiye kurwanira iwacu tuhangize oya tuzabasanga aho igihugu ari kinini kandi sibo imana yahaye amahirwe yo kuba banini rero ubuto bwacu turaburinda noneho tukajya mu binini tukabirangirizayo À nos frères et sœurs de Kanyabayonga et des régions avoisinantes, je veux exprimer ma profonde solidarité et ma compassion face aux souffrances que vous endurez. Votre courage et votre résilience sont une source d'inspiration pour la nation tout entière. Soyez assurés que je mets tout en œuvre pour rétablir la sécurité et protéger nos concitoyens. Je viens de tenir un Conseil supérieur de la défense élargi et des instructions claires et fermes ont été données pour la sauvegarde de l'intégrité territoriale de notre pays. Ensemble, unis et déterminés, nous surmonterons ces épreuves et nous restaurerons la paix et la sécurité dans notre chère patrie. Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 30 z'ukwezi kwa kane umwaka 2024 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe turi kumwe na bwana George Mutabazi mwaba mutumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe musuhuze abanyarwanda musuhuze bose barimo guhamira ko ibintu byahinduka mu mahoro mu gihugu cyacu turabumva bwana François Mutuye Mungu mwe muratumva urabumva gatanu kari kuri gatanu banyarwanda okay. Banyarwanda kazi uyu munsi tukaba rwose tutari buze kuganira ku bintu byinshi cyane kuko dufite ingingo ebyiri zikomeye kubera ko tubona ko muri geopolitiki mu karere ibintu birimo kugenda bihindura isura turimo turabona ko inyanja idakeye umuhengeri mwinshi cyane tukaba tuje kureba kuri disikuru z'umugabo Paul Kagame wasubiyemo amagambo ntabwo araye yasubiyemo bya bintu bya Mbarake ngo u Rwanda ni rutoya ngo intambara zazirwanira muri Congo ngo edayeri ngo iyo Congo yabatwayeho n'igice cy'igihugu niko yashatse kwivuga yavuze ngo ibyo bihugu binini ngo ni nabyo ngo byatumye u Rwanda ruba ruto niyo mpamvu ari rutoya ngo ni igihugu byabiteye ati twebwe ntituzategereza ko badutera tugomba kuzajya kuzirwanirayo ariko ibi byose bikaba bije bikurikiranye n'iterwa rya Kanyabayonga aho FARDC n'abafatanyabikorwa bashobora kuba barakoze repli tactique kubera impamvu zitandukanye murabizi yuko bari bamaze hafi ukwezi baharwanira RDF 23 bahapfushije abasirikare benshi cyane ariko nk'uko twabibonye mu minsi ibiri ishize akaba ari Ramphore yavuye mu gihugu cy'Ubugande aho twabonye imodoka za PDF zigera kuri 37
zipakiye ibikoresho n'abasirikare benshi cyane. Direction ikaba yari muri biriya bice, bikaba bigaragara ko byanze kunze FARDC zitashatse kurwanira muri ya mujyi nk'uko byigeze kugenda muri Bunagana hariya. Ariko ibi byose ukabona ko nubwo uyu Kanyabayonga bayototera kugira ngo babone uko binjira muri Rubero, ariko bikaba bigaragara ko sentire n'ubundi z'imirwano muri eneo byanze bikunze zigihari. Bikaba aribyo byaje gutuma rero umunsi w'ejo kuwa gatandatu inama y'igitaraganya Faci Felix, Perezida Felix Tshilombo akaba yaratumijweho inama y'inzego z'umutekano, igisirikare, polisi ndetse n'inzego za guverinoma. Akaba yaragize ati uko bigenda kose ifatwa rya Kanyabayonga rigomba kugira igisubizo cyaryo mu buryo diplomatike, tukaba twumva icyo bishatse kuvuga. Wabihuza n'uburyo umuntu bita Paul Kagame we yahise atanguranwa ati twebwe intambara tuzayisanga hariya, azayisanga hariya gute se kandi asanzweyo ari we urimo hariya. Ariko bigaragara ko afite ikintu cy'ubwoba kuko hari amaoperasiyo arimo gukora, ukabona ko ari za operasiyo z'ubwiyahuzi kuko nyuma y'iminsi 19 bari bamaze bagerageza gufata Kanyabayonga, hari harabaye kimwe na Sake. Iriya Sake nayo RDF 23 batakarije abasirikare benshi cyane barimo abo ofisiye benshi cyane kugeza kuri uno munsi. Kanyabayonga nayo nuko kubera ko kugira ngo barebe ko bapasura bakageza bakinjira muri za Rubero, ubundi ukabona uko bazamuka muri za Ituri kujya kwihuza na bariya ba ADF. Nkuko musanzwe muzi ko ADF Kagame afite abantu nta utabizi kuva yatangira kugirana ubucuti n'uriya Mustafa cya kihehe cyo muri Mauritania, murakizi gifite na passport diplomatique y'u Rwanda. Ibi byose tukaba tubizi yuko iburyo rya mitwe ya ADF nabyo tujya dukunda kuvuga ngo ADF iriya nayo turayikemanga kuko yitwa ngo irwanya Uganda, ariko ugasanga ibikorwa byayo bibera muri Congo kandi ukabona ko rimwe na rimwe nta bikorwa bigaragara ko batera Uganda uretse kuba bicukuriza za zahabu aho ngaho. Ibyo tubona ko ari amapretext nk'uko tuba tubona izayi 23. None bwana George Mutabazi, ngira ngo nkubaze ku kibazo, reka duhere ku muntu bita Paul Kagame. Namurebyemo yari imbere y'urubyiruko rwinshi cyane, abantu benshi cyane, ababwira ukuntu ngo bagiye kuzajya ngo kwera ku gihugu cy'abari gitoya, yasubimuye amagambo ya Mubarak ngo zajya kuzirwanira hariya, ubwo wenda ishatse kuvuga ko bazazamukana Rwandeya bakakurikira ko bagafumbiza abantu amashyamba nk'uko babivugaga bariya ba Mubarak, ngo ubundi bakayoroka babyina insinzi. Ariko ntawe utabizi, abana b'Abanyarwanda amaze iminsi bagwa muri iriya Kanyabayonga bashakaga hasi hejuru, kugeza ubwo ubona ko igihugu cya Uganda UPDF yagiye gutanga umusanzu mu by'ukuri bari bahashiriye bayananiwe no kuhafata. Ariko ukabona ko mu buryo buri strategique FARDC yiritiye muri ya mujyi kuko bari batangiye guteramo ibibombe, akaba ari muri kadiri yo kugira ngo batasenye ubu n'uwo mujyi bakicamo n'abaturage benshi cyane cyane ko abaturage benshi bahawe amahirwe y'iminsi yo kuba bahunga. Ariko ibi byose Kanyabayonga ikaba ifite icyo ishatse kuvuga ku bantu bakomeje gukurikirana izi ntambara, nk'uko wibuka bafata Bunagana mu buryo diplomatike byazamuye ibibazo bikomeye cyane, haba muri UN haba muri communauté internationale hose, ikaba byaragiye bituma FARDC ikibazo cyayo cyumvikana. Aka kanya twaba twarimo twibaza tuti moindre escarmouche twajyaga twumva Faci yavuze ufashe Bunagana kongera uzdoro baziriya, ukabona ko nabo bototera bazamuka bajya za Ituri bivugana za Kisangani. Ibi ngibi bikaba bishatse kuvuga iki kuri Congo ko twabonye ko perezida avuga ati hari igisubizo cy'ibi bintu, ariko wareba mu maso ya Kagame ukabona nawe ari muri mudi uko agiye guterwa kwivuga uti njyewe ntabwo nzabategereza, ndabizi ko bagiye kuntera nzabasangire. Bwana George Mutabazi, ni kimwe bitubwira ko turimo kubona nubwo Faci atakivuga cyane ariko mu buryo bwa diplomasi narangaje politike bakoresheje birumvikana ko byanze bikunze ya mariage hagati ya RDF na FARDC yabiri ububa kandi ishobora kuzabera mu Rwanda. Ya urakoze Bwana Francois, ngushimire kandi nshimire nabo mufatanyije ku buhanga bw'ibyuma, nshimire na Radio Ubumwe kuba mufata umwanya wo gutegura ikiganiro nk'iki kugira ngo abantu tukiganireho, tugire n'ibyo twungurana inama cyangwa se tugire na analyse dukora ku bijyanye na Kagame kuri ya jambo
yavuze rienda kumera nk'irya Barack, nawe yavuze Kagame akarivugira imbere y'urubyiruko, urubyiruko rurimo huba utudarapo imbere ye, avuga amagambo bagakoma amashyi bagahuba utudarapo. François, ushatse kubigereranya wabigereranya n'ibyabaye na mbere y'ubutegetsi bwe, nabo abandi Habyarimana yakoraga ibyo akora nabo bahuba bakoma amashyi, akababwira ibyo ababwira, ari nabyo habyavuyemo nyine urubyiruko kuba rwivanga mu bintu byakoze amarorerwamwe ku bavandimwe bacu mu Rwanda. Ibi rero iyo umaze kugera kuri uru rwego rw'aho Kagame aho ageze, aho ubona ko isi yose hatakiri ikinyoma na kimwe yayibeshya, ibyo akora byose akabikora asa n'uweruye, ayo matora akaba ari ibintu akora bigaragara ko nta matora ahari n'isi yose ibibona, niba uzi ko amatora nk'aya agiye kuba, akenshi uba wumva ibihugu byatangiye gutanga n'iriya miryango mpuzamahanga nka za European Union, European Union n'ahandi, batanga indorerezi zaba ziyarimo. Bwana François, ibyo ndakeka ko nta hantu ubu nta kintu urumva kivugwa. Ibi byose bikakwereka ko ubu bazi ko barimo badiringa n'ikihebe, umuntu ukora ibintu uko abyumva aravuga ngo ntabwo tuzategereza, abwira urubyiruko ngo ko badusanga ahangaha ngo badutere, ariko abadukurikiye bose tuvugishije ukuri tutagiye kugira n'amarangamutima no kubeshya, ntawigeze atera u Rwanda, ntawigeze agira na hakiri na kimwe avuga ngo yateye u Rwanda. Ibintu Kagame yabeshye byose na excuse yabeshye zo kujya muri Congo kujya kwica abantu byose byamaze guta agaciro, nta gaciro byigeze bihabwa. Abenshi bakavuga nka biriya yavugaga na mbere ngo avuga ngo FDL ni iki, akending up ajya Kinshasa, ntabwo iyo FDL yari Kinshasa, akavuga ibi n'ibi n'ibi abeshya, ntabwo ntuza FDL iri muri Rubaya. Rero ibi ngibi ni ibintu byo gushaka kugira ngo amareho urubyiruko rw'u Rwanda. Hari umuntu ejo bundi cyangwa niba atari ndumva ari ejo cyangwa ejo twari kuri space turimo tubiganiraho nabyo twishanja, ntuza aravuga ati mu gihe cya nyuma inyuma ya Kagame u Rwanda ruzaba rumeze nka South Africa uko byagenze nyuma ya apartheid. Aravuga ati igihugu cyari cyuzuyemo abagore gusa abagabo barashize. Ni ukuvuga ngo u Rwanda narwo ruzi experiencinga ikibazo kimwe n'iki ngiki cyo gusanga nta rubyiruko rw'abasore ruhari, abagabo ntabahari, abazaba bashobora kuba bahari bizaba ari ibimuga n'abapfakazi batagira abagabo n'imfubyi kubera ibi bintu Kagame arimo akora none aha ngaha. Ibi ngibi iyo tubivuze abafite abarwaye za miyopi badashaka kubyumva, bumva ko bari obsessed na n'ibintu mu mutwe wabo utamenya ibyo batekereza, uwo wavuga bakakwita umusazi, ariko ibi ngibi bazabyibuka. Ibi ngibi none aha ngaha abwira urubyiruko ruri hariya, arubwira ko rugomba ku niyo ndirimbo niki n'ibintu nk'ibyo, ese Cyomoro na Ian umuri inyuma n'abariya bandi ko batajyayo, ko batajya muri izo za Kanyabayonga kuri ya misozi y'aho abana bamaze iminsi barimo babacucuma na za BM niki, abakabarebe ko batariyo, abambaraka ko batariyo.
ahubwo birimo biragaragara ko bariya ba generali bose ba Kigali barimo borohereza abana babo b'abasore. Turimo turababona muri Canada, turabona muri Amerika, turabona i Burayi benshi cyane, bariya ba generali bose ku murongo. Abana babo barabahungisha babavanayo, bavuga bati haramutse hagize ikiba batakiri hano, kubera ko ibyo bakora barabizi. François, iyo urimo gukora ibintu ukaba uri umusirikare utari umusivili, uba uzi ingaruka zabyo. Nk'ubu umusirikare urimo gudukurikira ahangaha, ibyo turimo tuvuga azi ibyo tuvuga, ariko umusivili ibyo tuvuga yumva ntabwo abyumva. Ibintu byose bijya kugira bityo, burya abasivili ni bo bantu babona ibintu bibagwaho, kubera ko ntibaba bazi ibirimo biba, aho birimo biba bipangirwa bikorwa ntibaba babizi. So ibi rero Kagame yagiye hariya niyo diskuri. Kagame we icyo arimo akora none ahangaha, arimo arakora ikintu cya survival, ari kuri survival ye nkawe, arimo ararwana no gupassing time. Time ushaka kuvuga ahangaha ni iki? Kandi aba bose baba dictateur niko bagenda, niko ibintu babikora, bakora aggression imwe ibajyana, kubera ko ntabwo ibiti yabivuniye mu matwi, ntabwo ashaka kumva. Ureba amaraporo yose yasohotse, ukuntu yose abagabo ngabo ntabwo dushaka kubasubiza, abantu ngo kwe bagakoma amashyi. Ariko se wambwiza ukuri François, ko ayo maraporo aba asohoka avuga kudashaka kuyasubiza ari uko ufite imbaraga ziruta abo ngabo bayandika, ni ba bandi wowe ugenda warenga ni ba papa papa ajya avuga, agenda akajya gupfukamira, ariko yagaruka mu gihugu akavuga amagambo atandukanye n'aba yavugiye waba yagiyeyo, kubera ko atega amaboko ngo bagire icyo bamuha. Ibi ngibi ni ukuvuga ngo arashora abana b'u Rwanda, ariko agasiperinga be amaherezo, kandi nanone nabo nta kintu na kimwe abafashije, kubera ko Gaddafi yakomeje clinging on power, aguma ku butegetsi abugundiriye kurinda igihe bamwishe bamwicana n'aba ndakeka niba ari wapfuye ninde ni umwe mu bahungu be, undi nawe bamufatira mu butayu, bose barangara, igihugu cyose bagihindura umuyonga. U Rwanda abantu barukunda, ntabwo bagombye kuba bumva n'ibi tuvuga ngo babinegirije, bavuge ngo murimo mwanga u Rwanda. No, ntabwo twanga u Rwanda. Ese reka ngiye nibariza abanyarwanda bari ahangaha, ubu koko barashaka kumbwira ko tureke n'abandi banyarwanda bandi, reka ne kujya mu by'amoko mbyihorere, ariko reka tuvugiye muri FPR hariya. François, wowe wabaye mu Rwanda kandi wari uriyo n'imyaka myinshi ishize, kandi benshi uranabazi bamwe bari no mu buyobozi hariya bakirimo, urashaka kumbwira ko nta muntu ushobora kuyobora u Rwanda akajya hariya akaba Perezida Kagame akaritaringa akamubera umujyanama? Ntawe uhari. Ubu Abanyarwanda banyuma barashaka kumbwira ko nta munyarwanda ni uri hariya mu Rwanda uretse ni wowe nta wundi. Kweli igihugu cyose habuzemo umuntu umwe w'umunyarwanda ushobora kuba ya stepping in akayobora igihugu, Kagame akajya inyuma akaba umujyanama, tukamenya ko arimo igihugu cyacu. Jyewe abikoze nubwo ndimo mvugira ahangaha, nta nubwo akongera kumva nongera kuvuga. François, ubizi nkubeshye? Jyewe ikintu ndwana nacyo ni icy'uko igihugu kitashobora kujya gutokomera kikajya mu muyonga kubera umuntu umwe wumva ko adashaka kugira ngo areke igihugu kigire umurongo wundi gifata. Hakeneye kubaho umurongo wundi, ku buryo aba bana bavutse muri 1994 after 1994 be experiencing the transfer of power iva ku muntu umwe kajya ku wundi, bakamenya bati oh gwa mutabana guguca mu ijambo
buriya ntabwo waba urimo kubona no kujya gushaka comfort cyangwa comfort muri rubanda kugira ngo arebe ko yasinzira kabiri, kuko urabona ko hanze arakubiswe cyane diplomatically n'iby'amakuru muri Kongo muri ziya ntambara, harimo ubwiyahuzi nk'uko n'ababyivugiye ati twebwe birarangiye tuzarwana nk'abadafite icyo turuzinga nk'abadafite icyo batakaza tuzarwana nk'abantu b'abasazi. Buriya ntabwo yaba arimo kujya gushakira ibitotsi muri rubanda babanyanyasa, cyane cyane ko tubizi ko babi bacuzinze cyangwa bahisemo kujya hariya kuzunguza buriya butambaro, aribyo tujya tuvuga ngo nta mahoro bafite, n'ubwo rwa babeshya ngo bafite amahoro ariyo ababeshya bacuruzaho, ariko ubundi ntiwagira amahoro udafite freedom. Nibyo Malcolm X yavuze ati you can't separate peace from freedom because no one can be at peace unless he has his freedom. So bikwereka ko abanyarwanda badafite freedom bavuga ko bafite amahoro gute, mu gihe bafata abaturage bakabazana hariya kuva saa munani z'ijoro, abakecuru baki bose barwaye diabete, abarwaye iki bakeneye regime ibiki, saa munani z'ijoro umugabo akaza kuza saa saba avuye mu rugo ariye breakfast anyoye amata akaza mu modoka ifite AC ifite air condition rwose ifite amafresheri, ibiriya bintu urabona ko mu by'ukuri ni slavery, ni uburyo bafashemo abantu abacakara. Ne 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 slavery kind of noza ushatse ejo bundi nabonye hamwe yari yagiye ngira ngo niba atari Nyamasheke ne ndakeka ari hamwe ari aho wari wabona abanoza abanyururu abanyururu babajyana kujya kubakoresha, haba harimo nk'abangahe barimo hagati bafite imbunda abanyururu bandi bakagenda bakabashorera babajyana. Nabonye abasaza, hari umusaza babaje ako kantu ugomba kwa arakabonye, undi muntu aramubwira bite muzee mite, umusaza wakutse n'amenyo aramubwira ngo yamubajije ngo muzaza ngo urimo uraseka neza ngo ntaseka sesha ngo ahubwo ngo mpaye icyo kurya gusa ubwo icyo tumvishije ni iki, urakoze cyane badutwaye ku kando wini ko nabyita nyine atari ko uza kuba umugabo ari kuba mpaye ako kurya. Buriya abanyarwanda ni abahanga cyane, yavugiyemo ariko inyuma ye umuntu wa kabiri cyangwa wa gatatu harimo uwambaye ijire nk'abariya ziriya bantu bambara bakora muri construction waramubonye, ubwo hari n'abandi bari bambaye amajire, nubwo ngo abo ngabo bambaye amajire nibo bashoreye abo basaza bambaye utugofero n'utwo tudarapo, babazinduye nijoro babavana mu ngo zabo babajyanye aho ngaho bari bujye kuba saa munani saa cyenda, bategereje ko Kagame aza kuhagera saa munani z'undi munsi. Utekereza ibyo bintu, ibintu byose rero birimo bikorwa hariya. Ubu ngubu ntabwo tukiri muri ntabwo turi mu kinyejana cy'igihe kimwe cya Kagame ushatse ngira ngo dufite babiri, umwe ukiri muri cya gihe cya kera aho umuntu yashobora kugira ngo communication y'abantu aho uri bujyane umuntu agafata inkoni, nta modoka naki nta transport yari iriho, akagenda n'amaguru mpaka kugenda amwohereza tuzajye iwaka kwa kanaka akazarinda ubwo azagaruka amuzaniye. Uraza kuba ugenda umbabarira mu mutwe twavuze bw'ikiganiro kivuze kuba kigufi ngira ngo tuze gukubita kwandura, ngira ngo nkubaze uko wabonye mw'ibi bintu harimo kwita ngo ni ukwiyamamaza urukundo Kagame arimo gusa mwereka abanyarwanda ko atigeze arubereka mu myaka 30 ishize, ibi byose yamara bikorera iki? Ntabwo mwe nakubwiye nti umugabo arimo kujya gushaka comfort cyangwa arimo kujya gushakira ibitotsi mu baturage, ubwihisho mu baturage. Ya ibyo uvuga ni ugushakiramo ibitotsi no gushaka icyamufasha, kubera ko muri wavuze neza iyi minsi ishize ikurikiranye cyane cyane muri uku kwezi kwa gatandatu hasohotse ibintu bimukubita bimwe bidasanzwe, amaraporo kuri raporo zikurikirana, kandi yari amaraporo ava ahantu hakomeye, amaraporo aza akava muri ba bandi ba papa navugaga, aba abandi bitwa ko aribo yavuze ngo iyo bageze iwabo
ngo bagira iwacu bakica bagakiza, ngo ariko wabona bageze iwabo ngo nabo bakaba abantu nk'abandi. Ibyo binajya bivuga, ariko abantu bakabyumva ko ababivuga kubera ko arabazazi ati bafite imbaraga Yesu, nibo bakubise baramukubita kuvaho ari ba Blinken yari biriya byo mu Bubiligi aho mwirukanishije abambasaderi, ari biriya bisohotse byose, ari biriya binyamakuru aho bamukoresha interview. Wabonye interview ejo bundi ahangaha abaza umuntu ngo answer my question, nta na kibazo na kimwe yamubajije, nta kibazo yabajije umugabo, ariko kubera ko bamuhasi ibibazo akabura uko ari bisubize ati answer my question, undi nta kibazo urabona bimwe namubwiraga izi ntambara kizitangira nti ushatse wakwirukana kabari nka kugira inama utazasubira aho wigize kwambarira inkindi. Umugabo baramubajije bati imfu zose iburirwa irengero ry'abanyarwanda, ikiringi mashine byemejwe ko ari wowe ubiri inyuma, kiringi mashine ari wowe wayishinze, bitabigwa neza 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 muri rya jambo rya Kabarebe aho yatubwiye ati excellence akiza ahita atubwira ati mu training abasirikare banjye bazavemo ikiringi machine, havemo abicanyi ikiringi machine aho zajya banyura igihumeka cyose gipfe. Ibyo babikoze neza cyane kuva muri za 90, ariko byatangajwe no kubona bibazwa n'umunyamakuru nk'uriya yari asanzwe bagenda bagatanga amafaranga kugira ngo ariko iriya ni naho bazaba badakeneye no kujya gushaka abatemwe kubera ko ubwabo bitangiye ubuhamya, nta no kujya gushaka ngo ibi byagenze bite. No uravuga ko urukiko Kabarebe azabashinja Kagame ko ari wavuze ngo bashinje kiringi mashini, kandi na Kagame ntabwo azaba ashobora kubyihakana kubera ko ntabwo yigeze agira reaction abikoraho ngo wenda anamuhane amufunge amuvane mu ntuza, ahubwo yaramupromotinze. Bivuga ngo ibyo yavugaga nibyo koko ndi yemera nawe kandi n'ubu none utusubire ku bya Mbaraka. Ibyo Mbaraka yavuze bagenda bogoga igihugu nawe arimo arabisubiramo. So aba bagabo bo bifitiye gahunda yo kugira bati twebwe urubyiruko turukoreshe muri entereza turi muri homba homboka ibindi bizaba nyuma yacu tuzaba twagiye. Nicyo nkubwira ngo abanyarwanda badukurikiye bwa batuye Mungu badakurikira batumva aho igihugu kirimo kigana, ngo barebe abantu bari kuri vora aho bakiganisha bafite ikibazo cy'amaso. Niba hari ibintu bikomeye aho hantu ugeze, mbabarira ahantu ugeze, uyu munsi rigani hadu talk turimo, mbabarira ahantu ugeze. Uvuze uti abantu birengagiza ibirimo biba, abantu bagira ngo nta maso bafite birimo bivugwa nemu kuva kuri kamwe kumanura hasi ko rwose ari ibitangaza bagiye kurwana intambara abanyarwanda bose bazaza igi inyuma. Ndongera nkotinga umuntu bita Malcolm X wavuze ati hari ikota yindi yize kuvuga ati you are not supposed to be so blind with patriotism that you can't face reality. Wrong is wrong no matter who say it, who did it. Ariko umvikane neza ati ntago wakagombye kuba impumyi, ntago wakagombye kuba impumyi zo gushyigikira ikibi ukibona kandi ukireba. Ariko tutitaye kuwaba kivuze idini yabavamo, ubwoko yabavamo ndetse n'akarere yabavamo. Wabonye ukuntu bari abantu bose bajunguza turiya dutambaro, si uko batazi ko umuntu bita Paul Kagame n'abamubaraka bagiye kubagumbishamo. No, wowe urimo urajya kure cyane, ndimo ndakongera ibindi kindi gihamya cya leta yabo ukuntu yubatse kandi ifite abatangabuhamya bibere muri guverinoma yabo. Uriya mugabo witwa Evode afite record yakoreye Kagame avuga ko ari igihugu kiyobowe n'amabandi yitwaje intwaro, ari muri iyo guverinoma asavinga kandi yavuze ibyo bintu biri on the record nabyo. Ni ukuvuga ngo wa mugani ati umucakara atagiye kureba sebuja yaje mu karere yakora iki, yakora iki? Aravuga ati umuntu yagufatiye intuza ku gakanu ati agiye kugweza umwuka ati ni gute utamutora. So bivuga ngo bugenda bucumbagira saa 8 z'ijoro bukagenda bugategereza amasaha 10 n'abiri
umuntu urava i Kigali amaze gukubita keke ikivuguto cyiza bakimushyiriye ku meza ubundi akagenda mu modoka ikonje cyane rwose. Noneho jyanaho Kagame yongera akiyemeza abwira abanyamakuru international ababwira ati ni gute mwebwe ahubwo mutashyikira M23. M23 mu gihe abandi bayishyizeho sanction mu bayobozi benshi b'uwo mutwe bavuga ko hari umutwe w'iterabwoba, bafite raporo za gishishe hariya z'abantu bicyo hari, bafite amaraporo ya hari ya mugunga M23 yabaye hariya babashinja ibyaha byinshi cyane, bashinja ziriya za miliyoni 12 wumva bavuga z'abakongomani zimaze gupfa bariya bose ba Terminator abo bita bariya bose bafungiwe irahe bano bahunda bariya bose presque bariya bashinjaje bose b'i Kigali bazirwanyemo njye nawe tubiziranyo bariya bashinjaje ba Kigali majorite yabo barwanye muri ziriya ntambara kandi zagiye zihitana abantu. Kiringi mashini ya Paul Kagame na Kabarebe mu by'ukuri zahitanye abantu mu karere ka barashize. Hari ibyaha by'intambara udashobora kugusimbuka François, hari ibyaha by'intambara byo kurasa bariya peacekeepers ba MONUSCO, ibyo byose biri kuri record. Nuza UN Security Council ihora ikondana yandika n'amaraporo arahari yuko ngo kandi at the same time Rwanda bari bararuhaye kubera lobbying ya Kagame, which yaza kuba umuntu muzima u Rwanda rwagombye kuba ruri kuri ku rwego rwiza rwo kuguma ngo narwo ruri mu barinda umutekano ku isi, ariko akajya kurasa impunzi za hariya Nuza hariya muri ya nkambi ya Kibumba arongera na Samonisku. Muravuga ibi by'ejo bundi aho yarashe mu nkambi Mugunga hariya inkambi Mugunga, yes, biriya ni ibyaha by'intambara bahita bashyira kuri rekodi baba bafite baranditse bakagira biriya bya MONUSCO ngo barashe bakomeza kurasa baka ibintu byose biri kuri rekodi François, ni ibintu utashobora kuzasimbuka ni wagira ute. So nakubwira ngo reba biriya Nuza aho ibyo bavuga ko byazakishe basanzemo Nuza M23 yiciyemo abantu ufate bariya bose bantu z'abafatiye na sanction bariya uyu muvugizi wabo. In fact abenshi bafite sanction by the way, uyu nguyu bakanyuka ushyiremo ba niyenanga ari kuri sanction ushyiremo na uriya muvugizi wabo ntacyo bavuze barabo ntacyo bavuze ni papeti bashyira imbere hariya nka cya gihe cyabantuza cyaba Kabila Peri mu by'ukuri RDF na PDF ni wo operatingaga imbere, ariko kubavuga bagira gute bakazana bariya babizimakarahana ba Kabila bari ni wo umunsi wano niko bimeze bariya nabo gushyira imbere, ariko ama operation yose ni RDF sometime yabisumbirijwe UPDF ikabahuhiramo tugenda tubireba. Bwana George Mutabazi, aba bose ba Wiringoma, aba bose ba Kanyuka, ba Bisimwa, aba bose Makenga abandi, abo ndakubwiza ukuri ibintu birimo bikorwa kandi ku ruhande rwa Kagame n'abariya bose ba Killing Machine wavugaga, abo bose bo icyo bazi nuko bagomba kujyana na shebuja bakajyana icyo kibisi. Ahubwo abanyarwanda nibo uriya Makenga iyo ageze iwabo i Nyanza arenga ibyo akora, izi ntambara eshatu zose kuva muri CNDP mfite rekodi ziziwe muri bice by'iwabo, M23 iriya ya mbere mfitemo ama rekodi menshi cyane za Nyanza ari iwabo havuka, ariko njya nibaza abafamiliye babo niba nawe bamwita umuhero kandi yirirwa arimbagura abaturage ba hariya. Urabizi nje nayo tubiziranyeho George, ibintu njya mvuga ngo aba bagabo bajya biranda konti ko njya kuvuga ngo one day njya mvuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na Killing Machine yiwe dufitanye urubanza abantu bakagira ngo harimo imikino, ariko ibi byose ubona ko burya ngo ibitutumba byose burya haba hari ikibiri inyuma kandi byanze bikunze iherezo ry'ibyo byose tuba tureba. N'ubu ngubu abenshi baba barimo bacheering up bafana ariko batazi ibyo bafana ngo ngo aha ngo bahafashe ngo bafashe ngo Kanyabayonga ngo bafashe no
reka nkubwire reka bwana France umbaze umbabare mvugiye aka kantu abanyarwanda bakwiriye kumenya ibi bintu ibintu byo kuvuga ngo igihugu ngo cyari gito ngo kandi ngo cyatewe ngo nabo ngabo Kagame jyubabarira abanyarwanda we utugire hari udugu duto cyane ku isi tufite ubukire kandi tumeze neza kandi dufite abaturage banakize kandi bameze neza udugu duto cyane tutiriwe tugira izo konfuri zo kujya kurwana n'ibindi bihugu ngo twebwe ngo badukase ngo badusiga turi bato cyane no ahubwo ubwo buto bwabo nta gihugu kiba gito by the way ibyo nabyo ndagira ngo mbishyire kuri record abantu babimenye igihugu cyose uko cyaba kingana resources gifite resources za mbere n'abaturage aba banyarwanda bose bana barimo bapfira muri izo ntambara iyo uza kubafata ukabashakira inzira z'uburyo bashobora kugira skills zirenze nk'uko natwe twese bari aha muri diaspora n'abanyarwanda bari aha bibobagane bari muri diaspora bagerageza kureba ngo abana babo bige bagire skills bamenya injeniyeri ya scientist n'ibiki bariya bose nabo niyo basohoka utashoboye no kwiga ibyo ngibyo akajya muri jobs zindi zisanzwe akakiriniga akajya akora iki ayo mafaranga asubira mu gihugu yubaka igihugu uburyo agaterura amabox tugatwara n'amakamyo mbese ya agatwara amakamyo ayo izo ni imbaraga ibihugu biriho kandi bimeze neza kandi bifite ubukungu birubatse bimeze neza cyane nutwo nizo bya Singapore ajya kugama ajya kuvuga bari kuri industrialization yabo bari ku nganda bakora ibintu by'amaboko baragira ariko ukumva ko ugomba gukenesha igihugu abana b'urubyiruko rwose ukarwerekeza ahantu hamwe mu gisirikare mu gipolisi ngo bose barajya kurwana intambara zaho abagize ba Wagner muri za Central Africa za Mozambique abanyarwanda badukurikiye François bagiye batega bashyira ubwenge ku gihe inyuma y'ibi byose hari aho bose bazajya bagera bacyuri ku mutwe badashobora kuwegura ngo barebe hejuru bagende bemye bazi neza ko barimo bashyigikira ikibi kandi bakibona gutoza bwana George Mutabazi ntabwo nshaka gutindana cyane ngufatiranye mu ijoro rinini cyane ngira ngo tuganire kuri ibi bintu Kagame make bwo ni konkrisiyo tugiye kwinjiramo umuntu bita Kagame ati njyewe ngiye kwambuka ngiye kurwa rwose kuzirwanira hariya umuntu bita Faci ati gufatanya Kanyabayonga hagomba kuboneka igisubizo cyabyo inama y'umutekano yihuta yabaye ibi byose turimo turabireba Sadek ati twongere ingabo n'ibikoresho turimo tureba ku bintu bihagaze mu magambo make n'icyo babwira abanyarwanda na biriya bifubagane baba bari aho ngaho nk'aho batarimo kubibona bari abantu ntabwo ntegeka buriya abasuku barimo kuzunguza avuga ngo muzeyi wacu ngo tuzabavuna ngo tuzarwana tuzagira gute ariko ibi byose bagutangaze ko umunsi sikoro izaba suye i Kigali ntibizagutangaze ko bariya bose bazajya mu myobo kandi umuntu uzagenda bwa mbere Idi Amin yabwiye umuntu bita nyine ati wowe nzagukubita rwose nzagutera nta n'igisirikare ugira arishyushya ariko umunsi Nyerere yafashe ku bahungu biwe nka kuriya Nyerere yameze nka kuriya kwa Faca ubona agumye avuga ati mwende sikari munsi agaceceka ariko umunsi wo kuza kumuhondagura wa muntu werekeza kari akajya hehe mu karere Idi Amin yabwiye Mariya Mungu ati bugiye hariya zanandi zambarara amasaku burimo koorganizing urugamba atumbaye ngiye jinja afata akaradiyo yinjirira mu ndege hagenda we ntiyongeye kugaruka barinda bafata Kampala Mutapi Kagame nabati tuzarwana tuzakubita tuzavuna abantu bati oye kaci buriya nawe byarimo kuvuga buriya umunsi bamuhurijeho cyane cyane ko tutabona ko niyo Bugande bwamufasha ntabwo ndimo kubona igihugu cy'u Rwanda n'Ubugande birwana na sadaka yose ntabwo byashoboka Tanzania iri hariya ntabwo nkeka ko Museveni nubwo azabyinjiramo azahangara mu maso ku maso Tanzania nika kwa izi neza kuturusha yari nayo yamugejeje kubiri yarimo abarundi bari hariya nabo barimo baracunga ku maso ibintu bita Paul Kagame barabizi neza ko bahurira mu burasirazuba bwa Congo ariko no mu majyepfo hari izo possibilities zihari ibi byose ubona ko ni nka mace iri aho ngaho abantu bose barararirie ariko ikigaragara cyo ni uko umuntu bita Paul Kagame bamufatiye Demitre
kurarira baramu baramurariza cyane iriya Kanyabayonga yihaye gufata ntabwo nkeka yuko biri mu nyungu ziwe ahubwo mu buryo bwa politike bwa diplomasi Kanyabayonga ni ikintu gikomeye cyane FARDC zishobora kuzashingira ivuga iti enough is enough noneho to declare umwanzi tugiye mu rugamba rukomeye cyane we bwana François mu byo Kagame giye ko mubibona muri analisi zanjye atekereza ko ibivumvuri biri mu mutwe we icyo bimubwira urabona iyo udafite wa mugani wawe abajyanama beza ubwonko bwawe bikuvugira mu mutwe bikubwira icyo wakora wumva ko ariho bifite icyo yagusova muri situasiyo yawe nk'uko warabivuze mu bibazo yibereyemo by'aya mahanga yose amumereye nabi akavuga ati hariya Kanyabayonga ni murwane mufate ni mufata aho ngaho wenda faki yajya kunoza ku meza y'ibiganiro tuganire ariko ibyo ngibyo ntabwo ari cyo gisubizo gishobora kuba cyamusova wabivuze neza ushobora no kurwana ukagenda ugafata Kanyabayonga ugakomeza kandi byabayeho na mbere na ziriya za Bukavu zose zirafatwa za Goma n'iki wafata Kanyabayonga wagenda wafata na he wakomeza ndagira ngo ubwize ukuri abamubanjirije role model we ari nawe jembo nawe yenda kumera kimwe wa waruvuze Idi Amin nta nubwo yahere yabanje gutera Tanzania arambuka aragenda gera za Karagwe urumva agera za Karagwe arakubita ba Tanzania neza nabo bara withdrawing baragenda bisubira inyuma baramureka n'ibisazi ndumva baranahanyaze n'inka n'iki barazambutsa barajyana Nyerere aramucunga aramureba aravuga ati uyu muntu nta muntu warushaga Idi Amin kwiyemera mu mbaraga ukuntu yumvaga ameze ariko se bamukubita ahubwo wagira ngo nta n'umusirikare yari afite wagira ngo nta n'imbunda yagiraga yabwiye Maria Mungu ati kwa kwanya ndaje ngiye wagira ngo nta n'imbunda yagiraga wagira ngo nta n'umusirikare yari afite bakubita nk'umwana bakubita kanyafu akiruka karira akiruka agenda abandi nabo ushatse nanone nakubwiye igihangange twagiraga muri Afurika ni Gaddafi nabonaga ko nta n'umuntu ushobora kumwigerera jyewe Gaddafi ni umuntu muri Afurika wari utinyitse nabo bose baramutinyaga bose ariko se byagenze bite so kuri Kagame uretse gushaka kutwicisha no kutumarira abana n'abavandimwe bya bindi navugaga tukazasigara turi mu rugo twanduriza isura y'igihugu cyacu n'izina nyarwanda ukaburaho rimwe na rimwe uzajya uvuga ngo uri umunyarwanda bibe byose byamaze kugira sizi wavugaga turi mu rugo bwana mutabazi biteye n'isoni Kiringi mashini kuri France 24 baramubaza bati Kagame creator wa Kiringi mashini ibintu biteye isoni biranababaje cyane nuko utari kuri space twarimo hari umuntu watubwiye ngo hari umuzungu inshuti ye ngo yaramubajije bari kumwe niba bakorana niba bari mu nama y'ikintu nk'ibyo waramubwiye atari wowe ati uva mu kihe gihugu undi ati tugiye mva mu Rwanda ati you from Rwanda ari kanga uva mu Rwanda nawe undi ati ati uva mu gihugu cy'uyu mugabo this guy ati nabonye ati urimo gukora ibi n'ibi n'ibi ahatangira kumusomera amaraporo amwe aya yasohotse ya ziriya za forbidden stories ati ni wowe ati nawe ni huva umugabo ngo yagize isoni aravuga ati ubwo se ati ya urumva umuntu atangira kugira ikintu cy'isoni kubera yamubwiye ahantu aturuka ibiri imbere rero byo ni ibindi kuri ibi rero by'inama wavugaga buriya ntureba iyo nama faci yakoresheje buriya bitagutangaza kuza kubona n'andi manama menshi arimo akorwa n'ahandi n'abo ba UN Security Council kumva bayakoze kubera ko iyo Kanyabayonga ngira ngo na MONUSCO nayo irahari harimo n'impunzi nyinshi aha ibi byose igishobora kuvamo n'amadeklarasiyo ashobora kuvamo nayo ni ibindi byiyongera iyo byiyongera rero abanyarwanda ngira ngo hariya
bihehe ngo niyo yagize itengo iravuga ngo izo nizo mpundu zanjye sinibuka uwo mugani ukuntu bavuga uruhu urimo umukanda yataka abandi bati yego mwidishi yego mwidishi bari abanyarwanda ntibazazunguza buriya butambaro mu gihe umugabo arimo gutaka ati genda genda bati tuzajyana muzehe wacu jyewe ndagenda mu ruhare hakurya tuzajyana ariko bariya bose ndabizi neza ko siko zibasuye nta n'umwe wabona ashobora kuzisanga ari wenyine kuko barega abadikitatibu turabaza bariya bantu bo n'abanyanyasa ngo bagiye kuzunguza udutambaro baririmba bamuririmba bihindutse gakeye nibo bamuvugiriza induru ntabwo ari ukumuvugiriza induru gusa ahubwo se wagize ngo bo barabikora kubera ko barazunguza utwo dutambaro kubera ko bamukunze ndakubwiza ukuri niba ukoresheje abaturage muri enslavery gutyo gutyo atari ibintu byo kubona urukundo nyarukundo ruva mu mutima rwo gukunda umuntu ku buryo ngiye naravuze none se Kagame ashaka kuvuga ko arimo arakorera kuzasiga legacy cyangwa umuvumo iyo ari legacy rero abaturage baba bagukunda iyo ari umuvumo uba bakoresha mu buryo bw'ibintu batagize nibyo ngiye mvuga ngo ubwo urashaka kumbwira abanyarwanda kandi abanyarwanda nabo mbagaho ikintu kimwe ntabwo bakunda Kagame baramubeshya iyo biza kuba ngo abanyarwanda bakunda Kagame bagombye kuba bavuga nk'ibi tuvuga bati nta muntu twabonamo hariya ushobora kuba yamusimbura ese biruta wenyine umushyize mu mwanya muri ya perezidansi ntiyayijyamo akayobora ese bariya bandi tubonamo hariya muri baba minisitiri n'iki niyo yaba na bariya bangirentene bari ngirentene bari bande na bariya badamu speaker wa house niba ari umugore ukenewe bose bayobora kuyobora ntabwo ari ukuvuga ngo ugomba kuba ari wowe making a decisions kuyobora ni ukuba ufite team nziza igufasha kuyobora nibwo buyobozi nibyo bajya bavuga abafaransa bajya bavuga ngo la patience la longueur d'etat ni ikibazo cy'igihe tuzareba urwo rukundo bakunda Paul Kagame umunsi nyirizina nugera kuko aba bana barimo kugwa hariya hari imiryango myinshi itari yamenya ko abana babo bafumbiye amashyamba ya Congo kuko bamwe bagenda babeshya ngo bagiye mu butumwa muri za Darfur za Centrafrica na Mozambique ko nko ku rugamba hari akanyabayonga hari batayo isa n'iyahashiriye yagaragaraga ko ivuye Centrafrica mu bo bagiye basangana ibyangombwa harimo amakarita za Centrafrica wumva ko harimo ikibazo gikomeye ngira ngo rwose ufate iminota ibiri cyangwa itatu noneho usoze ikiganiro kandi mutubabare kuba twabatindanye cyane tuba tubafatanye nijoro nta kibazo Francois tugushimire cyane ngushimire kuba uba wafashe umwanya wawe nawe kugira ngo uganirize abanyarwanda kandi bagezeho amakuru nk'aya ngaya ibi byose tuganira ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo tuba twaje cyangwa twabuze ibindi twavuga twakora ariko hari abantu benshi bacecetse ariko bazi ukuri abo bacecetse rero igihe kimwe mu gihe ibintu byose bizaba byagize nawe uzaba wishinje uvuga uti nabaye ikigwari ku gihugu cyanjye ndebera ariko ntafite icyo nshobora kuvuga abandi nta udashaka kuvuga ngo aha ngo ngiye ngo ndashaka gukomeza ntabigipinga ngo abandi bavuga bariya ni ibipinga kandi aha ngaha turi abo bose bavuga nayo ngayo bazi demokarasi icyo ari cyo bazi imiyoborere myiza barayizi ariko bakumva ko igihugu gishobora kuba gifite ijisho rimwe gusa nta rindi urebesha ijisho rimwe aribyo bavuga ngo FPR ntabwo igihugu cyaba ari igihugu kiyoborwa neza gifite ijisho rimwe ari FPR ari ugukoma amashyi no so icyo nasigira abanyarwanda n'urubyiruko cyane cyane ni ibintu byo kuvuga ngo bacane ku maso kubera ko abagenda bagashyirwa muri izi ntambara zo muri Congo bo ni ukubasengera ku Mana kubera ko nta kindi umuntu yababwira bakora ariko abari mu gihugu ibindi bashobora kubajandikamo biramutse bigize bakaba bakwijandika mu bintu bibi cyane bahohotera abavandimwe babo b'abanyarwanda abo ngabo nta kintu cyo kuvuga ngo bazasaba imbabazi bazi n'abambere ko bakoze ibintu nk'ibyo ngibyo leta zikunda gukora ayo makosa yo gushyira urubyiruko mu bintu by'amafuti
bakibasira abandi. Ibyo rero ni ukubasaba ko babyirinda cyane, bakareka abakora ibyo bakora bakabikora kandi bakazabibazwa ari bo, ariko abandi baracyari bato cyane bo kuba bafite imbere heza aribo bakubaka igihugu kuruta kwijandika mu mabi. Urakoze cyane, ngushimire kandi nshimire n'ubuyobozi bwa Radio Umwe. Mugire umugoroba mwiza naho bukeye, igitondo cyiza. Urakoze cyane, reka ngushimire mu izina rya Radio Umwe. Niby'agaciro kuba twabagize ngo muganirize abakunzi ba Radio Umwe, bakunzi abanyarwanda bose muri rusange, kuko ibi ni ibihe bisaba kwitanga, bisaba ubwitange, kuko tubizi ko turi mu rugamba rukomeye cyane. Nk'ibisanzwe kandi umunyabitugu barabizi neza ko tutaryama tudasinzira, kandi kuko nibyo, ntabwo tugomba gusinzira tutarusa ikivi, kubera ko uko bizagenda kose nyakunda kuvuga ngo ni ikibazo cy'igihe. Nkunda kurangiza buri gihe mvuga ngo ikibazo cya Paul Kagame nyuma y'ibi byose, Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. Paul Kagame na bariya abasenateri n'abadepite n'abaminisitiri bose bafatanyije kubaka iriya kiringi mashini ijyana abana rubanda mu izi ntambara, ndavuga ngo ni ikibazo cy'igihe kandi nta mvura idahita, uko bigenda kose duzacyana yandi one day. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye François mutuye mwo ku radio, ku buyobozi bwa Radio Umwe, tubashimire cyane kandi mujye mwibuka gukora subscribe ndetse mu like ndetse mu sharing, kandi mukibagirwa no kudusigira commentary, kuko niho tuvana ibitekerezo byanyu kugira ngo tugire ubwo tuzabiganiraho cyane. Kandi tubashimire cyane. Tu chene ya mahoro, tu chene ya mahoro, tu chene ya mahoro.